turi kumwe n'abafana ba Peri hanyuma musaza bakwita nde itwa ishimwe Thierry Thierry ndabona n'amabendorore ndetse ni nibi nibyapa bya Peri match y'ubusa kubusa izezi tuyakiriye gute kuri intensera abantu bumvaga muri buyitsinde mu buryo bworoshye ibi bintu birabaje byatari ndetse cyane sinzi impamvu umutoza akibanda ku mukinyi bita Mahoma kandi kindi uretse na Mahoma urabona ikipe umutoza amaze kuyimenya neza ikipe yakinye na piramide byari byiza kuyibanzamo ariko sinzi ubujya afata umwana nga Mamadusi urabona ibitego byose Mahoma yahushije akamanza muri kibuga kimeze gutya kuba twarateye baro imeze kuri piramide ntabwo byasobanura ko twakagombye kuza twirako nubwo umugubi ikipe y'igihugu igiye kubifa igiyemo by'akaruhuko ariko match itabirashoboka ko mushobora guhura n'ikipe ya Rayon Sports ni derby kuza match ya mbere ya championnat imuranganyije ape Rayon Sports imaze imikino ibiri itsinda urumva byo bimeze biturumva ikipe ya wifite ikize ni ukuvuga ngo ndaguha urugero ngo muri La Liga Real Madrid match ya mbere yakinye na Mallorca bibi igitego kimwe kuri kimwe abana ati iki Mbappe wabana ati Real Madrid nyuma ariko twe ibi biradutera imbaraga yo kumenya ko championa ni championa ikipe ikuzi bikuzi biratuma twe tubona imbaraga zo gutegura neza tugakina tuzi ko ikipe na mingiro uretse ko kuri Rayo wambajije Rayo ntabwo ari ikipe iteye ubwoba Rayo irasanzwe ndetse cyane Rayo Sport kuza ivuga ngo ntabwo yadutsinda nubwo twanganye na Rayo Sport aba bana bigomba guhinduka uko ikipe yadukaniye ya Etincelles Rayo Sport iri munsi ya Etincelles kuko hano kuri Etincelles ntabwo yava hanyuma musasa ntabwo kubona wenda mwakiriye ejo hanyuma murakiwe ariko umukeba navuga ko aguhira ubavu mwacu bayikurikiranye ararokotse bimeze bitu ararokotse duhindukire turebe reka nkubwire umva ararokotse ngo ndakubwiza ubundi byari 2-0 byari 2-0 ZTSL match ubundi buranda bavaruta yango ndishimye ubundi atatu yagomba gusigara n'urwa nuko ngo hanira bavu wasigaye amano dira rimwe risiga hagomba gusigara atatu ndakubwiza ukuri uyu nguyu byari kwivugisha ngo bavuye mu matsinda ngo amatsinda ni gucya bari abahagaze nabwo ni amatsinda umugabo wa wasiri nuko ngo match itaha ni wowe na Apeli nubwo agiye kuba agiye makaruhuko k'ikipe y'igihugu ikipe urayiva munza uko uyibonye iyi kipe ndakubwiza ukuri niba tawusubika irarya bintu oya gacinya yagarutse ikipe bari dusubije nuko ngo bari barayishimuse ariko yaragarutse ndakubwiza ukuri ya pere mbonyanga irokotse hano ku munota wa nyuma iza Rayon Sports irayitera bine kandi ndakubwiza ukuri Robertinho n'abaramuzi Robertinho hari gacinya yagarutse abafana duhari twese iyi irabiri yakoze bambare match ntibayisubike genda saba Ferwafu bareke tuzakine match turiteguye ubundi ape tuyitsinda ibitego bine igende ni ukuvuga ngo Etincelles mu bibazo tumaze iminsi turimo Apeli turayitsinze kuko ni ikipe y'amadolari ukurikije ibibazo mwari murimo ikipe y'amadolari ibibazo twari turimo abanyamakuru namwe mujye mureka kwanaliza cyane uravuga ngo Etincelles hani badori turayitsinda ibitego umunani ntabwo bishoboka ahanga hano ni kuvuko hano ahanga ikipe yariyo yose izaza tuzayiruma ndese mu gihe gito mukoze iki kuko mwakoze tize ku wa kane ni ukuvuga ngo mbwize ukuri Etincelles icyo tuzira ni amafaranga make ariko twebwe tunyurwa n'abakinnyi tuba dufite nta mukinnyi twazanye w'amamiliyoni 20-30 ingahe banganyije n'ab'amadolari ni ukuvuga ngo ahangaha icyo twasaba ubuyobozi bw'akarere ni burebe akunyu baduha bongereho akandi asigaye natwe ayo matsinda tuzayibonamo cyane hanyuma polisi nayo yananiwe kuhava ya sitariyamu hano na Apeli nayo nuko aha ngaha nkubwiza ukuri yaba ari ikipe yahe aha ngaha izasitarira na uzafu hano ni batorite reka twumve uyu muvandimwe sasa wenda mbona rwose ni imitu kwayikozeho rimwe ukuye kuri Apeli uryakiriye gute ndyakiye neza cyane ubundi banyita Cyprien wo mu byahe muri Fan Club Vision Fan Club ubundi Apeli yaje zikwije kurasike bwo gutamika ibintu bwo ariko nawe urabiboneye n'amaso yawe Apeli rarokotse imyitozo yari mike ubukene bwinshi bigishije abanyina akarere kigishije abakenyi kababwira ko uko byagenda kose uburi mu byizi mukwe ndako abatageze ngo babahaye make bari bafite bamaze kuyabaha ubwo barumvikana bumvikana ko bagomba gukitera match kandi barabikoze nabo biragaragara n'amaso bigaragara buri wese
ahubwo ndateguza andi makipe indi kipe izaza hano izaza yikandagira kuko ubonye match kwigenze ubonye ibitego dushe twanagiteyemo twanateyemo igitego uretse ko abarobitira nyine hagati mu kibuga robitira bari imana niba uhagarariye match yose ubwo rero ndumva abakinnyi bacu pe ntacyo twabashinja badukiniye neza ahubwo bakomereza urangiyewe nitwa Habo Mugisha Gilbert ariko burabirambabaje kuba ngende urebye nduwe naha Irubavu ariko naje nje gushyigikira ikipe yanjye ariyo APR ariko kuba match irangiye tunganyije ubusa ku busa nta kibazo nagikuba cyacitse ubwo no gutegereza mu mikino iri imbere kuko match ziracyahari ariko ubwo ni ukwihangana polisi yanabivamo hanyuma mashi itahanye Rayon Sports uko ubonye ikipe yawe itangiye shampiyona inganya na Etincelles hari icyizere iri kuguha ko na Rayon Sports imaze iminsi ibiri itsinda n'ejo warayibonye ikina hano na Rutsiro byo ni iki wabivugaho so kuri Rayon Sports narabiri gutsinda ikomve ndi kubona ko iri kugitsinda igitego kimwe kimwe idakomveka n'abafana bayo nawe bose bishimye yego bari gutsinda ariko si bishimye ubwo rero twebwe ni byo rana Resport twebwe birazwi Resport tuzatsinda ibitego bitatu nubwo tunganyije na TSL ariko nta kundi no kwihangana icyo nzi cyo kuri Resport amanota atatu yo turafite na match zikuri kuri kiyo zose uko zingana zose tuzazitsinda zose nta nimwe ducitse mu rugo aha ni mu rugo na kipe izahava na nimwe ese ni irihe banga Etincelles ikoresheje kuko abantu baje bavuga ati kipe nta myitozo ifite ubukene buranuma nibigenze bite guhagarika pe twebwe nyuma y'ibyo byose dukina umupira ntabwo tuza ngo turi gukinira amafaranga twebwe dukinira urukundo ikipe yacu dukina umupira tuba dushaka kwanza umupira mbere ibindi bikaza nyuma yes hanyuma polisi yarahaguye na peri irahaguye polisi yarancitse aperi irancitse urebye umupira nyiteye ahangaha ese wagira ngo ni piramide yo mu Rwanda iyi ni piramide y'igisenyi nta muntu uzahava ni ukuvuga ngo na apa nyumbani hakuna mutu atapatoka hakuna hata mutu moja atapatoka apa aperira umbwira gucitse irandokotse kandi niho mera mbabwira ati iyo mba narakoze imyitozo ibiri nasibye gusa njyewe Etincelles aperi nari kuyitera ibitego nk'umunani mwarenza kuri piramide ibyo yateye bitandatu njyewe kuba nzi neza abanyita agasoji umuhungu wibihebeye ikipe bita Etincelles FC ari nayo mpamvu nkubwira ati bana twibyo na nubwo twe turi kwemera ko twagenda gutya ino draw iranambabaje abakurikiranye iminota mike yabongeyeho nk'iminota nka 12 gusa aho nari kuba nkuyemo kimwe hariya dufite uwo bita nde mupoto David Ilaya James ugahita winjira kuri William Saliba Gideo ugahita uzana uwo bita Gabriel Magales Papi wamubonye ukazana Martin Odegaard kipasa we baramuzi ntabwo abamuzi bigeze bamugereranya njyewe niyo mpamvu mbabwiye ati ku butumwa bwiza twatanga tuvuze byinshi bwakwira bugacya Etincelles bahora bayitega ngo irashonje ese niba ishonje aperi y'ikiziki polisi ikoze iki niba Etincelles ishonje izi ebyiri turahamya tudashidikanya zifite inzara iri hasi ya Etincelles dutanga ubutumwa tubabwira ati iki kibuga kuri manda ya depite bizagora abantu kuhakura amanota bahita isi separanze utega amatwi tonto reka kwirukanka iby'imana iguhaye ubihambira ba nyirabyo babireba ibyo bari baje biteze si byo babonye kuko njyewe banyita iby'ima yewe imana yarambajije ati ufite iki ngo mereho ndayibwira ati mfite umunwa ihita imbwira fata imyuka ugenda uyobora abawe uyu munsi wabibonye abafana ba Etincelles bafana bacecetse nagiye kubasusurutsa mbereka ko Etincelles mu bibi no mu byiza tuzayipfira mvuze byinshi bwakwira bugira cyo murakoze kandi amasi kwege dukunda Etincelles ni yacu murabizi ubwira Etincelles kine tudahari ahubwo twapfa bajya batubabarira bemerera abafana ba Etincelles baze bafana ikipe kuko ikipe ni y'amaraso nta kindi barahari ni ukuvuga njyewe mfana Brezil ku isi ariko Brezil yakinye na Etincelles nafana iki Etincelles ni njyewe ufana Etincelles baba lao mujye mutubabarira mwakira ikipe